kandi bakubire karindwi. Uyo ufashije umuntu ntabwo umufashije by'igihe cyose, mufashije umunsi ejo Imana izongera ishaka handi yacisha ibe ya umuna undi muntu abe yamuremera. Ko gufasha umuntu ntabwo biba bivuze ngo abe umuzigo wawe igihe cyose, ahubwo niba ubonye umuntu ababaye ukuma ntari cyo wamufasha, mufashe ibyejo biharira Imana, wenda azahura n'undi muntu. Ariko ntukirengagize umuntu ubabaye ufite ubushobozi bw'icyo wamufasha. Umunyarwanda yaravuze ngo nta kure umuntu atava, ndetse abahanga mu bwandi mu kwandika, abahanga mu basomye ibitabo byinshi cyane baravuze ngo umwana ni umutware, umwana ni umutware. Nta kintu na kimwe wakora kugira ngo ubashe kumusubiza inyuma, ndetse nta kintu na kimwe wakora ngo ubashe gutuma atagira ku ntego ze. Nishimwe Isaac mu kiganiro twagiranye, ni umwana ufite impombero kuzaba umuyobozi w'akarere cyangwa se meya, ni umwana ufite impombero zo kuzagira ku bintu byinshi cyane. Kimwe n'umubyeyi we ndetse n'abaturanyi be, uyu mwana bagerageza kumushyigikira ariko abangamiye n'ubuzima abayemo, harimo ubumuga bw'amaguru ndetse n'urutirigongo. Umubyeyi we yakoze uko ashoboye ngo abashe kumuvuza ariko bikanga. Umubyeyi we muri kurebana imbere yitwa Nyiransabimana Claudette, baza kutubwira tugebwira nayo ikiganiro. Uyu munsi nibwo bamushyikirije amwe mu mafaranga bamwemereye, itsinda rya groupe ryashyizweho n'umumama nawe turaza kuvugisha, bakoze bakabasha gukusanya bakaza kumugeza kuri uyu munsi. Reka tumusabe atangira atwibwira, utangira atubwira amazina yawe. Nitwa Nyirasabimana. Ko utangiye useka. Nishimiye ko inshuti n'abavandimwe bandi hafi, nyamara kubyara umwana numvise ngiye mu bwihebe bwo kumva ko ndi njyenyine, ariko nishimiye ko mbonye abavandimwe bambaye iruhande kandi baha umugisha. Ndabona ufite akamwenyo ku mutima n'ukuntu karimo kugaragara n'inyuma. Hanyuma muri rusange ku muntu ukubonye bwa mbere, Nishimwe Isaac afite ikihe kibazo? Nishimwe Isaac yagize ikibazo cyo kuba yituma ndabimenye, si kuvuga ibintu byose saza ubwenge, ariko kuvuga ko ashaka kwituma cyangwa gusaba ntabyo avuga. Icyo ni cyo kibazo kiremeye mfite cyamubuza no kwiga. Hanyuma mbere gatoya yavutse nk'abandi, akura nk'abandi. Ese muri rusange udusubiyemo gatoya, ni ikihe kibazo ahura nacyo muri sosiyete mu buzima busanzwe? Isaac ni ikihe kibazo ahura nacyo bijyanye n'ubumuga afite? Ikibazo cyane ni icyo cyo kuba atavuga ko ashaka kwituma. Hanyuma ku bijyanye n'urutirigongo rwe ruteye gute? Urutirigongo njyewe natekerezaga ko ntarwo rwabiteye, ariko njyewe ngabona namujyana kwa muganga ngo amenya ko bishobose cyangwa ko byanze. Hanyuma ngo papa we ngo mukimara kubyarana muri uriya mwana, nyuma y'imyaka 15 nta mwana mubona, arakwihakana. Yakubwiye ko wabyaye igisimba, bumeze gute? Umwana wa mbere yaramwishimiye, ariko uwa kabiri nawe amujyanye kuko agenda akindi kintu tuvuganye, uretse kumbwira umwana arambumye gusa. Waramubyaye wa mbere bigenda neza, hanyuma uwa kabiri naye magambo yakoresheje niba n'abadukurikiye ataragushimishije? Kera nabonye ariwe watumye agenda, kubera ko yambwiye ngo Imana yarambumye ahita agenda. Fata mikoro neza bakumva. Ndabindi bintu bitwigeze tubana nabi. Ushyira mikoro neza ku munwa ubwira bakumva. Yego. Hanyuma noneho kuri uyu munsi itsinda ryishyize hamwe rikuzaniye ubufasha bw'amafaranga, uraza kutubwira umubare. Ese muri rusange ugiye kuba wakora iki? Ni iki ugiye gukora kuri ubwo bushobozi baguhaye bukeya? Birumvikana se nizinzira mbere y'uko inyarwanda.com inyarwanda tv ivuye ahangaha, ni ikihe kindi wakoze kugira ngo uvuze uyu mwana? Nuko nagiye muri CHK bamba taransiferi yo kunjyana muri Faisal, buriya akaba ndabundi bufasha mfite bwo kumbezayo, kandi muri Faisal babisaba umwishingizi, urumva ndafite umwishingizi ntacyo nakora. Muri bagutumye umwishingizi wo kuba yaza mwazajyana? Hanyuma se kubona ngo uburuko uramufite, hari umuntu utekereza ko mushobora kujyana? Nta muntu mfite keretse ngamwe mwadusuye hagize uvamo, yenda akagira umutima w'impuhwe akaza tukajyana kambere umwishingizi. Ariko nyuma yaho ngaho uzi ko nuramuka umujyanye hari icyo bazagufasha? Hanyuma kuri uno munsi ni ikihe kintu baje bakuzaniye bano bantu?
ikindi baje banzaniye baje bamfashe baje baje kumfasha baje baje kugufasha inkunga wayishimiye cyane nayishimiye cyane rwose hanyuma nyuma yahugiye gukora iki ese nikiye kintu cyo gukora kugira ngo bashe kubona uwo mwishingizi bagutumye ikintu cyo gukora kugira ngo bashe kubona uwo muntu uzamuzajyana nk'umwishingizi Nicyo nabasaba ni ngombwa kugira n'ubundi uko mwishimiye kundabariza ngo babaze bansure n'ubundi muntu mukomeze mushakashakirwa wamfashe. Hanyuma niba nta kindi wa nk'ubutumwa wagenera abantu bantu gira ubutumwa ugenera abantu bantu baje gufasha itsinda ry'abantu baje gira ubutumwa bahereza. Ubutumwa mbahereza ni ubwo kumfasha gushaka umwishingizi. Hanyuma n'ubwo wanabashimira se ko bakoze. Bakoze Imana ibaho umugisha nashimye yemwe Imana ibakubire karindwi. Yego. Murakoze cyane. Uyu ni umwe mu bahagarariye itsinda ryagiye gusura Nishimwe Isaac ni umwe mu bantu. Mu batanze igitekerezo ku ngure nyarwanda yari yakoze hanyuma biba ngombwa kubihuza bajya kumusura. Tugiye kumusaba atangira twebwiye. Murakoze cyane. Nitwa Ntibarimana Claudine ariko amazina yasohotse ku ndangamuntu hasohotse Ntibarima Claudine nagiye ku rubuga ndangije nsangaho inkuru y'umwana witwa Nishimwe Isaac wavukanye ubumuga nuko numva binteye emosiyo nifuza kuba nagera ahantu baba nkareba wenda ko nabasura nkabareba ko hari icyo nabafasha nuko ndagije ubwo mbaza umunyamakuru ntise nahagera gute arambwira ngo ni nifuza kuhagera zanzana ndagije nongera ngira ikindi gitekerezo ndamubaza ntise nta bandi bantu bagize umutima nk'uwanjye ku buryo twakwihuza tukazagenda turenze umwe nuko arambwira ngo ntaba habonetse kiretse bibaye ngombwa ko wowe ugira abandi ushaka nitabaza inshuti zanjye dukora aka groupe buri wese yitanga uko ashobojwe kugira ngo tuze gusura uyu mwana wavukanye ikibazo cy'ubumuga ntibyatinze rero groupe twarayikoze tubasha gukusanya amafaranga angana n'ibihumbi 64 kuri uyu munsi tariki 20 z'ukwa kabiri nibwo twashikirije mama w'umwana ayo mafaranga twabasanze mu rugo umwana na nyina twabasuye twaganiriye nabo hanyuma ku gitekerezo mwagize wari uri kuri Facebook byabona inkuru y'inyarwanda urakigira ese ubusanzwe usanzwe ugira umutima cyangwa ni ibintu wabonye birakurenga bitewe n'ubumuga umwana yari afite buri muntu agiriye impano mu mpano mfite gira umutima w'impuhwe cyane hahandi ho ishobora kubona n'umuntu arira emosiyo nange zikamfata nkaba namufasha kurira ntazi n'icyo yabaye ubundi nsanzwe ntuye n'impuhwe nturanye n'impuhwe cyane ngira impuhwe cyane birenze ntabwo nabona umuntu ahohotera undi ntabwo nabona umuntu arengana ni gutya Imana yandemye nisanze ari gutya meze hanyuma ubwo no ku bandi uvuga ati kibaye Imana yakabaye umutima nk'uwanjye yego hanyuma ukimara kubona iyo nkuru ese byarakoreye kugira ngo bemeze abandi bantu ese kwandika kuri nyarwanda ugasigaho nimero nagovuze ati se undi muntu ashobora kuyibona muri wowe wari ufite mu mwakangaye ku ijana byo gufasha Nishimwe bo ubwanjye ntabwo nigeze ntekereza ko wenda hari abandi bagira icyo gitekerezo njye ubwanjye nahise mpiga umuhigo mu mutima ndavuga ni uyu muntu uwanyereka ahantu atuye namusura hari ukuntu nari napanze kumusura nahise mbipanga ko ibintu nakoresha njya kumusura ubwo noneho mbonye ko habonetse abandi bo kumfasha ngo tubikora mu rwego rwo kumuzanira amafaranga ayamuhereza yego hanyuma se ubwo wabonye ibyo wakoreye ibyo wari wapanze bitaraburijwemo cyangwa byariyongereye byinshi cyane hari igihe uhiga ariko ibyo wapanze guhigura wenda hari ukuntu nari nahize ariko byasanye naho bigiyeho hasi gatoye yego tarabimeze gute hanyuma ku byo mwari mwateganyije byanga bikunze nubwo byagiye asa ariko warishimye narishimye cyane kuko iyo nza kuza ndi njyenyine ntabwo nagombaga kugeza kuri ariya mafaranga ku muhigo nari nahize ntabwo
yagombaga kungana kuri ubwo rero twarifatanyije kuko abarenze umwe bibari byiza ngo n'umugozi w'inyabutatu burya ngo ntabwo umuntu ajya abasha gufa ku kuhambura twishyize hamwe amafaranga arazamuka kuko iyo mba ngiye ntabwo nagombaga kuzana amafaranga angana nayo twazanye nanjye nacyo nashaka kuvuga ngo baze se wari kuzana arenze none mwarihuje aragabanuka urumva icyo ni ikintu cyiza njye nashaka kumenya hanyuma kuri wowe muri iriya tsinda mwakoze niki cyagufashe ku mutima cyane amaze kubona ubonye abandi ese undi bari bangaye mu itsinda mwari mwakoze bo ikintu cyangoze ku mutima nuko nagiye naratekereje abo bantu b'inshuti zanjye nabibwiye ikintu cyashimishije nuko nabibabwiye babyumva vuba ntabwo wenda ari njyewe watumije babyumva ni umwuka wera ni Imana nawe yabagendereye ariko naratangaye kuko nabwiraga umwe agahita ambwira ngo ntacyo nshyiramo nabwira undi ngakambwira ngo nshyiramo ariko hari n'abandi nabibwiye b'inshuti zanjye ntibabihereza agaciro hanyuma kuko ku Banyarwanda bakurikiye ikiganiro no ku Banyamahanga bakurikiye Nyarwanda TV Rwanda.com niki wabakangurira ukimara gufasha umwana ukimara kumugera ukamubona n'amaso yawe niki wabakangurira ikintu nabakangurira nuko nubwo twahageze urugendo ruracyakomeje aracyakeneye ibintu byinshi cyane kwaganirira na mama we atubwira ko n'ubundi akeneye kuba yagera wa Faisal kandi ko bamusabye ko yagira umwishingizi kugira ngo babashe kuba bavura umwana wa Faisal rero ntabwo ari ibintu byoroshye bisaba imbaraga ndende nta muntu wapfa kuboneka umwe wabyishoboza keretse wenda hari w'Imana hahaye ubushobozi burenze njye ndumva hagize abandi baboneka twakomezana n'ubundi tukaterana inkunga tukabareba ko wenda hari icyo yabasha kugera kwa muganga ku Banyarwanda niki wabasaba bagira imitima nk'inyamaswa se cyangwa barebe iruhande rwabo bari bababaye babafasha oya nabasaba yuko bagira umutima wa kimuntu bakajya bagira impuhwe bareba umuntu babaye bafite icyo bamufasha bakamufasha burya iyo ufashije umuntu ntabwo umufashije iby'igihe cyose mufashije uwo munsi ejo Imana izongera ishaka kandi yacisha ibe ya undi muntu abe yamuremera kuko gufasha umuntu ntabwo biba bivuze ngo abe umuzigo wawe igihe cyose ahubwo niba ubonye umuntu ababaye ubukomo ntari cyo wamufasha mufashe ibyejo biharira Imana wenda azahura n'undi muntu ariko ntukirengagize umuntu ubabaye ufite ubushobozi bw'icyo wamufashe iyo munsi mwabonye ibihumbi bigera kuri 64 hanyuma tujye tubona amagurupe atandukanye yafasha abantu yagakomera yakaba yasaba n'inkunga ahantu cyo kintu kuki umwe mutagipanga ukaba wagikora ni 65,000 nibyo twabonye 5 ya icyo kintu nari mu gihe cyo kuba mwashinga mwagira itsinda rikaguka mwajya gufasha mukaba mwasaba inkunga ahandi hantu bakabafasha namwe mukabasha kurishyira hamwe urabivuga yiki njye ku bwanjye ndumva abandi bose twabaha karibu bakaza tugakora itsinda ryo gufasha abantu bababaye cyane cyane njye ndumva twahera kuri uyu nguyu kuko aracyakeneye ubufasha cyane abari kutwumva uwabikunda nawe yashaka ukuntu yakwihuza natwe iyo charity ntabwo wayikora se abantu bakazajya mukabigira nk'umuco ego bishoboka gashaka n'izina n'imyambaro ego nta kibazo hanyuma niba nta kindi warenzaho icyo wasaba mama nishimwe Isaac dusoza ikiganiro ikintu namusaba ni uko yakomeza kwihangana cyane ko asenga agakomeza agasenga buriya natwe ntabwo twaje ku bushake bwacu ahubwo byari mu mugambi w'Imana niyo yanyoboye kugira ngo njye kuri Facebook mboneye inkuru kuko hari nyinshi tubona ntitubyiteho ariko we kuko byari mu mugambi w'Imana kugira ngo idukoreshe narahageze ngira icyo mvuga kuko kugera hano nakomeze yihangane akomeza asenge ntabwo ari we yenyine bibayeho ijambo ry'Imana ryo ritubwira ngo ibigeragezo mugeragezwa ni rusange ntabwo ari ibyanyu mwenyine hari n'abo tujya tubona bashaje bakuze bafite ubumuga ngo nta kintu Imana ikora itakizi byose ngo ku Mana biba byiza namusaba ko akomeza kwihangana Imana imukomeze umutima
katubashimire Inyarwanda TV Inyarwanda twakomwe mwakoze cyane murakoze namwe.